Gurira mingo feros. Wewe uko nyigwaye ngo uyimfashe ndayigwaye ngo yambaye. Ariko mwa nabonye amashuri ganye umusigaye muri gira muri etage. Eh, ubundi mu Rwanda hose basigaye barigira mu ma etage byerekeranye no hejo. Jubundi nabihore. Tugomba kwigira ahantu hasirimutse. Ahantu hasirimutse ariko uziko kera. Twebwe twigaga twicaye munsi y'ibiti. Bakaje barakubwira a ukumva vokira hano tukaje kwitoragurira vo. None mwebwe mwaragiye. Kutari kusha kwiga mbese. Nzinenga zo gufata isahani, nose ndarira mu ntoki. Isahani y'ibiki? Yo kurira. Musigaye se mwanjye kwishura. Ehe. Ntabyo waruzi siko dusigaye turira kwishura. Bara badabagije. Isahani. Andashani. Yisiyo nziza. Baje baragutahurira buzuze hano nibacaga subyihore. Iki kintu ra. Si. Iyi ni sahani koko. Ubushatse kuvuga ko ibiryo byuzuye aha ngaha wowe utabimara. Njye ntabwo njyaga ibiryo byinshi. Ntabwo njyaga ibiryo byinshi. Cyo, uyu munzani se. Jya kwa matirita. Bagutize ka gasini ntaba ariyo. Kwanza ubundi urabura umunyeshuri uragutiza isahani. Ntabwo wabura umunyeshuri gutiza isahani. Jya ku ishuri urukumva. Papa naza kubera ka gasafura k'ibiro bitanu yagakingiranije. Ni kuzajura jana. Ya. Sabi we, Sabi, baba kama barash. Bachi, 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 bachi. Bikoko, bikokora. Kigore giwe munyamunye nka kwa kundi bisanzwe. Ntaho z'ukuntu bigenza. Ifate neza basanga ugize. Kandi nturamenye utazana ibintu byo kubabwira ibindi bintu. Uri kumva? Uri kwifata neza cyane uri kwifata neza. Bikokora. Uri kubyumva? Sawa. Nibi nakubwiraga rero. Ako saho utarinze wagura umuntu ubundi urugiye ugahaha ntayo watse wabiki. Ariko se ubundi wenda reka nkibarize. Ntiwambwiye ngo ukunda igihugu? Yego. Nose ubu wambwira ngo urukundo ukunda igihugu rwaba ruruhe uri kujya guhaha ukaza ntafatiye. Nta kindi rero usabwe nk'umuturage. Nubwo niba ugize ikintu ugura saba fagitire ya IBM. Iyo fagitire ya IBM ikintu izagufasha ni ikizaba cyemeza koko ko umusanzu utanze ubwo ugeze iyo ugeze. Ubu no muri guverinoma barangije kubibona ko yasoze. Ubu umusanzu wawe wakiriwe. Siko ari byo. Ariko rero menya abacuruzi nabo babagura. Babagura se kandi gute? Kare nsubiyeyo namwatse fagitire ya IBM. Arambwira ngo ngomba kongeraho igiceri. Ngo igiceri? Yambwiye ko ngomba kongeraho igiceri. Ndampaye nka data, igiceri cya bwende ki? Yambwiye ko niba numva nkeneye fagitire ya IBM.
ngomba kumwongeraho icyo giceri nyine. Akubaza amafaranga? Cyane. Ubwo rero uzi impamvu yakubaje ayo mafaranga? Ni ukubera yari azi ko aguhaye fagitire, kandi yaguhaye fagitire muri leta barabimenya bakamenya ngasozayo. Ubwo yagiraga ngo umwongere icyo giceri imibare ikomeze ibe yayindi. Ubwo nabwo ni ubundi buryo bwo kunyoreza umusoro. Uzi ko ari byo kuko kuva nabo na docteur na se bacuruza baratanga fagitire ya IBM. Kwiki na n'ubu ejo ugiye urebe ko barayiguha kaho. Ubwo rero nabo ubwo ngubwo urikumva bari mu gatebo kamwe n'abantu baba bahombeje igihugu, ariko baba bari guhombya igihugu nawe ahubwo batagusize, kuko igihugu ni twese, ni muri rusange, ni abaturage muri rusange. Akira mpereza telefone yanjye nsizaho ku meza. Ngirira vuba. Gusa niba habamo inyungu nyinshi ubona bazabicikaho? None zinyine urumva babicikaho gute? Ntabwo babicikaho. Mbona n'abaturage nabo babibafashamo. Gute se buriya? Kuko bo ikiro cy'umuceri bakigurisha icya tatu. Bakigurisha icya tatu? Cyane rwose. Igihumbi na magana atatu. Abuze ubundi bahuzwa n'iki kukigurisha icya tatu cyangwa ahubwo babona kigurisha icyabi? None ziko badasora. Basora gute se bahenduraho ngaho? Nta muntu ubura babaza umusoro. Ariko kuki baba bafite iramyumvire ko? Akaba atekereza ngo n'insoro ndabanyahaye guverinoma, kandi guverinoma niwe. Niwe nyine? Leta nitwe. Ari amafaranga batanga aragaruka natwe ubwacu akatugirira akamaro. Heresi, ahubwo ngiye ku kigo nderabuzima uyu munsi nibwo baraduhagaho amafaranga yacu. Ahubwo nari nibagiye kubikubwira. Y'amafaranga barayabaho uyu munsi? N'uyu munsi barayaduha. Ariko nashimye Imana mubonye akazi. Noneze si nk'ibi ngibi mba ndi kukubwira nyine? Amafaranga baraduhemba arava mu yayo mu musoro. Umva rero. Guhera ubu nanjye ndajya n'aka fagitire ya IBM. Si byo mba ndi kukubwira se? Ubu ngubu iyo ngaho reba iyo baba batari gusora, nta mafaranga mba ndi kubona. Ubu ufite umugabo udafite akazi. Ariko Mana. Ubu ari kuba utunzwe n'iki? Ntacu. Cyahese? Ntacu. Ahubwo unegera agatoki unciremo n'agasosi. Wowe bindeke. Sawa. Ariko se nsaba kurimo gucuruza wishashe byagenze ute? Ntabwo uzi ko mukanya se bari banguye hejuru? Reka da. Nta bagabo si muhuye bari kugendagenda mu izi midugudu mu izi mihanda? Abagabo? Ntabo mbonye pe. Ntabo ubonye? Reka da. Ubwo baba bata mukanya bari banguye. Ngwiki? Bakuguye hano ngaha? Ngo bashaka ngo nanje ngo nje ndasora da. Sore? Yego. Ntabwo ngize ngo ni ibindi byabaye. Ni ba bagabo? Ubwo rero nta kundi. Ahubwo rero ubwo niba ntabo muhuye urukuza hano, ubwo bashobora kuba bacuritse. Weho curukura uce kwa Siriveri. Kandi niba kubaza hano uvanye ibi bintu uramenye utavuga kubivanye ahangaha. Si koko nsabi, igihe tumaranye ngera uko nundi umwana ku buryo namenya kuvuga ahantu mu ibi bintu. Nawe rero ashari ko kuri zirindwi wankoreye umuti cyagiye bari banguyeho neza neza. Iyo utambwira uti baraje neza neza bari bamfashe sinakugwanyeho, ahubwo turabipanga neza kwa gatandatu mugurira agasururu. Umva rero nanjye nkubwire, buri uko mbonye umuntu hano muri uyu mudugudu nkamukeka nzajya ndaza nkubwire. Wewe ushurahita uze umbwire, kubera ko nanjye mbaga niteguye ibintu byanje ndabihita mbitekinika. Ushurahita umbwire rwose. Aba bantu mana yanjye ubungubu n'agasenyiza bari bashaka kugira ngo ngacuruze mbahewe, buri uko ngacuruje mbahewe. Uramenye uyi? Oya, nta muntu ndabwira yewe humu. Ahubwo icyo cyo kutagira ubwire. Naco nico. Nibyo. Umuntu aje aracuruzaga bane na guverinoma. Mwaramutse neza? Mwaramutse neza. Yego yego. Mbo utuye hano hafi? Ni hano hafi. Waturangira amaduka ari hano hafi? Amaduka? Yego. Kamaduka nzi arari ku santire.
bo mu santire tuvuyeyo amaduka twayabonye twageranga ngo twumve niba harari hano hafi uturangire cyane duka nzinari kusa ariko hari irindi duka nzi hano imbere no na hano ngaha turahavuye amaduka twabonye aha ngaha mwahavuye basinge kumpata genda haza hano ni hano imbere ni nkaho twahageze cyangwa niba mufite akanya tugende mpabereke hari ikibazo ariko se konzi ko tugiye muri hirya amaduka yose tukaba twarebye tukaba twabuze mu iduka na rimwe riba hano mu gihugu hari iduka ryaba rihari koko none se njyewe ibyo ndi kubibabwira ndabizi ubizi neza ndabizi neza none se ntuyina ntuyina ni hano imbere tugende mpabereke Muza tugende niyo nzira nanjye Kiki kura namacinya sivu angango kiracari mu buriri kitatanditsera niko ntabi we tabi yeah kanyigire kugite kutatanditse uracyahenye ndacyahenye saho kugize ngo ntaha ibintu byakome yakomeye siri cyagihunyira kandi uzandebere ntabi izi saha ntinabaga ndusha abantu muronko batonze bakagerira hepfo ariko nawe nuko uhita guzuka bari ibintu ko bitari umve ko ibintu byakomeye ugu munsi ndakomeye bitese ubwo kuretsa kwijya nk'ikiwerewe cyangwa uvuye kubunga njewe nari naje ngiye gutandika ibintu mbishize ahangaha byose ngo mbishire ku murongo ibintu biba biradogeye biradogera sibidogezwa n'iki umunzani si muzima ntiguhari gurahari mwese ntitwarajije ibicuruzwa ariko wewe uri kugira ngo ducuruze ababagabo baje abahe bagabo se baraba revenues Ba defeni ba hozino nari nto ibintu ngiye kugira ngo curuze bikoko rwo yaravuye ahanga akigera ahara ku muhanda ahita kubitana nawo agaruka ari kwiruka ari kumwe ati ibintu birakaze ibintu tubyinjiza mu nzu cyangwa muri kubitiranya aba barabaje gusura iyi poste de sante batwujurije hano hepfo poste de sante sinaho bayitashe ntaho byarangiye bakabusi mwese ntabi koko bageze aha barahageze kamana we baba babibonye oya nta kintu babonye oya ntabi wimbesha ndakuzuruye ikiwere were mu bwonko bwawe nta kigenda nta kintu barabibonye babonye iki bas nyine kwa kundi tubigenzaga mbikokorana n'ubundi yahisaza arabitekinika itaza yiyegamirira hano baje bati nta bucuruzi bukorerwaga hano ngo tumenye ibyo ari byo kuko narababwira ati hano rwose ni mu rugo rubisanzwe nge tabisha barabibonye babibonye siko bikokora nyine yahise abitekinika akabyoruganiza ariko nari nabyukanye akantu ko kwiyumvamo kugwa umunsi baza kubishaka oya nanje mbaye ndi kunyururuka muri kaburimbo numva ubwo babura ukunkuka ese iyo tuba tutarizi iyo tekinike yo gushyira hagatenge dore rero niko tuzaje turahora turabigenza uja kurangura ushyira hagatenge nja kurangura nshyira hagatenge ntihazagira umuntu umenya ibyo ari byo ahubwo si ko ari uko gataraka yamayira nawe yayafunze n'imyogoreraga amayiga nangaga guca imbere harakwibarabara imbere ya barabacuruzi oya ntuje urahanyu Juraja kunyurira mu gitari shari ryabo n'umujinya ariko rusantsame mfite impungenge baba babibonye n'ukuri kw'Imana babonye siki ntacho babonye kuko njewe nabikokora turabitekinitse ariko rero nsabe ta banambuye data bibintu bazadufata bazatwica mfite ubwoba kwabishingutsemo tukaja kwibarabara nk'abandi bacuruze
nawe ukaba nkabo ukaje uracuruza ikintu cya senkani bagakuraho ikintu cya tanu bagakuraho buri cyari cyo cyose ucuruje bakagenda barakuraho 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 arega nese shaha ho kuguma kwihishahisha arega nanone nuko ibintu biri kumbanga nsabe ibintu na mahoro n'umutekano weho icyo dupfa natwe nukuja mu buryo bwo kubakwepa tukamera nk'abacunganye nabo kuva hasi kugera hejuru icyari cyo cyose kibaye tukamenya ngo kiranyura mu izi nzi nsa ni impamo ya mungu nta mahoro y'umunyabyaha ariko se ubaguru gukora ikihe cyaha areka nsabe shahu yego nibyo bidufitiye inyungu ariko tubaga tunari kwihima ariko ubaguru kwihima iki mese reba nk'iyi kaburimbo si mukanya nari ntirimutse mise nyururuka mbangeza cya niba ari uko ubigenje nje umbwira umugabane rwawe uguvanemo nsigare ndacuruza nje nyine ye ariko sha uri muzima mese tu nguvanamo si bicuruzwa bundi ntibyagwe none niba ari uko nguko utangiye kubihindura subwo nje nakora iki ye sha Tenda kubwiye ngo ndambiwe kurara mfite impungenge ndi kwikanga ko bamfashe urumva kandi akakanya nje kankubwiza ukuri nsa cingiye kukuntu kera nashishimuriza gurubingo ninjoro nitodo nkaba ndi gukanda kugikweta mwana wanje akiga imihanda nkaba ndi kugenda neza nsanje ndi kubona icyaba cyiza wa mwana we twaja kwibarabara kujaya si kwenda yiki Nje ndakubwiye ngo tugume hano niho dukoreraga amafaranga menshi. Uko ubizi ninde muntu hano camwe mugumudugudu rwacu. Ninde muntu ukoreraga 50,000 nkuko twe tugakorera. Ari gushobora kuyakorera urukwikora. Ugasanga ejo birakugarutse. Bikugarutse hehe? Bikugarutse hehe? Nje ndakugengaga amayeri gacu ntacyo gatwaye. Gazatugeza aho dushaka kugera. Ari amafaranga ubwo kutubuza amahoro ku mutima wa mwana. Ni wewe uri kugabura ngo mahoro, ni nje wese uri kugabu. Kwari ngaha si wafunze butike, none uba bakiri ubu ntibari kwigira hanga. Bari kuja Yesu uri kuza ntaho ndi kumuhereza mwibanga mwibanga. Najyo nirindi yeri. Amwana wa mwana we dushaka twaje habandi. Dore no. Niko musore. Nituvuye hano mukanyuka tubwira ko nta bucuruzi bukorerwa hano ngaho. Ariko mwaba muzi ikibi cyo kudatanga umusoro. Mwaba mubizi neza? Ni iki? Nena abantu babonaga amashanyarazi cyangwa imihanda. Cyaka wakirima rima byose ntari weho. Cyaka weho si ntari weho gushaka kuvuga ngo ni njewe. Mwembi muri ibisambo. Oya rata dore. Nukuri nta twari tubizi. Ceceka aho ngaho. Ibi bintu byose mwabikoze mubizi neza munazi ngaruka zirimo ko zitari nziza. Mwari mubizi neza. Nta nubwo ari ubu bamaze igihe. Bamaze igihe ni nk'ari byo. Uzirero shaho. Ariko ubundi bido ni biki? Sumbe se kare bicuruzwa bave tu. Yize sifu. Nif. Ah. Ari money suka. Mukate tugende yingi uyu nguyu we. Uranyereka umuntu biguha. Hari koma. Numva neza. Tabi tabi ko give it just and hari weho. Tabi kiri uja kuranguruka saba fagitira nje ninje ugomba gukora. Wowe urayitanga. Wowe urayitanga. Umuntu wize wize koko. Wowe utanga fagitira. Hehe yize hehe. Babore ugakora ibintu n'ibi. Ntakibwira buri munsi mpora ndagitunaraho ntitugende kwibarabara ducuruze nk'abandi. Kikambani bamba ubu ikintu tugiye kubakorera tugiye kubabarira buri kantu kose mwacuruje niko bimeze kandi buri kantu kose kuva mwatangira ubucuruzi kugeza ubu ngubu oya kose mutubabarira umusoro ku nyungu buri kuri kantu kariko kose 18 kwijana wowe wakigabo fatira igarusunika tugende Oya mwatwa. Muzi gemera tujende. Nimpamo. Oya kijane. Mugemera tujende. Byose ni wowe wabiteye. Sino kirima rima. Kirima rima bibigira rwa muze ngo tuje turacuruza. Nyangabira minyangabira ama muri kigihugu. Oya bajane nje ndabishigikiye. Mukijane. Wavu ukusha kwenda ibintu bidafite fagitire. Nje none nagutumye ngo uje kuzana ibintu bitagira fagitire. Bakarindagira. Nyangabira ama. Bana ya
Akubwira ngo tuje ku muhanda nk'abandi reka uje ku muhanda sinjajyana kubwira ngo uje hazane ibintu bano ndebe Mese muri ibisambo Oya genda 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 genda